Kandi ubu wasanga muzehe ntawe uhari. Noneho no ku ishuri bazanye ibyo gutega 10:00, agera 6:00 na 10:00. Ikinini ni iki? Kugera za ngaha umuntu yahondobereye. Umeze ute? Sawa, nsubuje ubishaka amakuru yawe. Uragenda se? Nshaka mbona imyitegereza. Kwitegereza se none wagize ngo utakwitegereza neza. Ranze. Ushatse kuvuga ko utazi? Nta kigabo ujya kiga neza Kiga neza saha hano hari ibyo uri kuhabona kujya nanga umbonyemo turayiga. Bemeye mwa? Wemeye. Warya neza. Wasinze muri. Nasinze se ubu aya masaha nanyweye. Rwose ibyo mvuga bitumvikana utazi neza. Njye naze ngiye kukubwira muzehe twibuke tuvanga tujye ahantu atari inzu. Ariko se inzu se arayiterura aho yarayigurisha, ubu ntabwo umuntu yajya ajya kubitwa n'udusanga turare mu binani ariko hafi kuko inzara itumereye nabi, umuntu ameze nabi, ibintu bimeze nabi. Nta n'umuntu uri hano. Ubu nimba ari ubukene, nimba ari ubutumbi, nimba ari ubutumbagari ubutumbazi. Ibi bintu koko bibaho? Ntabwo bibaho, ntabwo byabaho. Yava no ku ishuri agasanga amasafuriya arogeje. Ari kugenda agahaha utujumba tubiri, akaba ari two turarira, agafata kimwe nanjye ngafata kimwe. Umuntu se azajya guhiga, ubundi se umuntu azajya guhiga njye nta murimo afite. Mbega inzara, mbega inzara, ayiwe. Nyamuzehe mpyisi ndamubwira kuvanga, ukiri kugukubita ukagenda indi ikagenda igafata n'umugongo neza. Abo Imana yahaye ubutunzi nibo bari kurya neza, naho ubundi twebwe turi kujarajara twebwe. Aya masabune nanyweye izo nkuye hehe? Nusi ibyo nkubwira. Ntanzu zirarana ku misozi sinzi. Ibyo nkubwira utumva ni. Ubundi ibiryo biri hehe? Biri he? Ibiryo uri kuvanga umugabo ngo yarene, ese ubundi ni wowe mugabo uri kuvuga? Nawe ushatse kuvuga ko nta mugabo ufite? Gusa nimba mufite ariko si wowe. Akundi tuve no mwibyo. Icyo nzi cyo menya ngo arya neza, sibyo? Ubwana hari ipfura uri kuhabona ku buryo umbonyemo ibiryo. Ase ubu ntabwo wamenyera. Ubundi ndakumenya ndakuze. Igihe witatombeye nk'inyoni y'isandi iri mu gishanga ntabwo uruhaga. Watetse se? Watetse ibyiza wahashye. Ntuzi ubu ngubu ntabwo umaze kumenya ubwenge. Ubuhe bwenge? Bwo kuvuga ngo reka njye gushakira umuzehe gapyisi ari buke. Ubundi ntabwo uzi kumenya ubwenge ngo ugiye gushakira umuzehe gapyisi ari buke. None se ku ishuri njyaga guhingayo? Ubu ngubu umaze kuba umuntu w'umugabo. Ushobora kuza no kuvuga ngo reka njye mu rutoki njye gusura mu modoni nje nditeye. Maze uraje uragaramishije akaguru kandi ngo umuzehe gapyisi araza ndarira kandi ntuzi ko amazi atakigaga ni byaraje. Ubu ngubu ibintu birava he? Ariko nk'agaciro nkuru imvura si uri kuyibona. Ndamudiriganiye byaragiye biruma, noneho biragenda biruma biba nk'intuza neza neza nk'inka. Hama hamwe ukokoke rero. Urumva? Hama hamwe ukokoke. Ariko umuntu yiriragwaga. Akubundi mwoje kanyako. Ubaye. Naguhaye amafaranga ushize uragenda ukenyera urusimbi. Wagiye koza ibintu kwa rugurira. Nanjye nayakenyera urusimbi nsanga ibijumba wabiriye. Ubwo rero twaraguruje. Kimwe kimwe. Gusa biracyakuriho. Ciao. Wacaho urusimbi wakinye uracyarukina amafaranga aracyakuriho. Ubwo njye nzahora mu ntoki. Maze uzahora. Uzahora ufite amafaranga tuve muri ibyo ngibyo. Muri ibyo ahubwo dushake kuri. Urajya ute? Ute nyine nibyo ndi kukubaza. Nanjye nibyo ndi kukubaza. Nyine nakuriye ikigo kibingana byo ku buryo ndi kukubaza ngo urajya ute ugamba cyangwa no. Ikigo kibingana. Wowe wiga niwo bakabaye kubuza ubwenge. None ngewe utigana ngira ukubaza. Kikukubaza turajya gute? Oya, ahubwo ku ishuri hari akabazo baduhaye. Inkoko ngo ikuka amenyo, ngo nimba turasubizaho yesi ngo cyangwa oruno. Ngo cyangwa ngo umwana anyara mu buriri, ngo cyangwa uburiri nibwo bunyara. Cyane manje ngusubize ibibazo. Mbaza ibibazo bingahe? Mbaza ibibazo bingahe? Bibiri. Turoroshe. Ku ishuri wagitsinze wakinaniwe. Oya, wowe kinsubiriza noneho nyijyane mu mutwe igeze ku ishuri. Inkoko ikuka amenyo yego yesi cyangwa yero no. Inkoko irayakuka. Inkoko zigira amenyo. Nose hari ikintu kibaho kitagira amenyo. Inkoko ikuka amenyo. Uburiri nibwo bunyara mu buriri cyangwa ni uburiri? Uburiri nibwo bunyara mu buriri. Icyo kibazo kirikora. Niko nasubiza buriya. Icyo kibazo ni gito, icyo kibazo kirikora. Bajyana rimwe kuyi. Hajyana rimwe kuyi. Akuse kanyagwa kayandi kanyarwanda. Yose ni wiga, ibyo wiga se ubagirwa mu ishuri. Oya, njye nari ndikubwiye ngo umwana niwe unyara mu buriri cyangwa ni urugo. Uburiri nibwo bunyara mu buriri. Urumva? Inkoko ikuka amenyo. Na ya yindi y'inyuma mu bihanga. Nayo buriya nayo irayakuka. Inkoko. Ushobora kuba ifite amenyo. Inkoko. Nta kintu kitagira amenyo. Oya, hari n'akandi kabazo. Ngo amata ni ukuyamena ngo cyangwa ni ukuyabogora. Amata? Nyine iyo uyatwaye ugahita umeneka hasi. Ntushobora kubyumva, ni ukuyamena. Icyo kibazo kiroroshe. N'umwana ukiri mu nda aragisubizaga, ni ukuyamena. Ni ukuyamena cyangwa ni ukuyabogora? Ni ukuyamena. Ntabwo nzi ko ari jyewe bita Sasu. Iryo zina ntabwo uraryumva Sasu. Sasu nzi ni inkoko ntabwo ari Sasu w'umuntu. Oya, uruvuga ngo niba izina Sasu utarizi muri uyu mudugudu ndakeka ntabwo wubamo tu. Kuko Saso ndi icyamamare, ndi ikirangirire, urumva? Buriya niyo mpamvu ahubwo wambwira tukanapanga tukabona inshuti. Ntivuga ibi gusa none sinkaze. Niba mu mudugudu nkaze, niba ngera ahantu navuga ari kijyana, ni gute nakaze? Urakaze iki se? Ukaze mu biki? Ahari ukaze mu kunywa inzoga, ndabona wasinze ngenda ndabona wahari sinze waruhaze. Nose jewe ntabwo nasinze, urumva neza? Ahubwo mva nkubwira wari uzi n'ikindi. Wumvaga yandirirwa King James urayita. Kundi nkubaza. Ubundi sibwo mbwiye ngo ndatagarutse buriya utagera mu rugo kunyibagiza. Wakoreye amafaranga magana angahe ari ukubari? Ariko ye angahe se? Angahe se? Twari uduceri tw'intumba twabugirigiri akaguramo intuza. Kuki wayariye wenyine rero? Kuki ibyo bintu wabiguzemo kuki wabiriye wenyine? Nanjye ndagarutse. Kuki ibijumba wabitetse ukabijya wenyine? Ariko njyewe nagushigiyemo amazi. Kandi ikindi naguhaye 100 ngo ujye kugura umunyu. Wari bunywa amazi yose, njyewe ntabwo nari kuyanywa. Hanyuma ibijumba bibiri byari birimo, nanjye nibyo nariye. Ubwo amazi wayajya akaguguma mu nda. Sawa. Nimba niba njye nawe turi gupiganwa, tubyihorere. Ese wikanze n'inyabingi? Barashaje. None ninde ukubwiye ngo uri nyabingi? Kanyagwa uzi ko usigaye uvuga amagambo ukagira ngo bagukoropye mu kanwa. Niba udahinga umuntu inzara igiye kumuhotora ngo ni iby'ubuganga. Cyangwa ntabwo avukiye amezi 9 nk'abandi. Kandi nanjye nzatuma nkutanigendeye nk'uko nyoko yabikoze. Ibishogoshe. Ako cogoshera nawe ucogoshera uva mu nzu yanjye. Cogoshera nawe ucogoshera uva mu rugo iwanjye. Wahamya ukamenya ko nyoko yagutaye. Waho! Ahubwo waba unakoze. Wigeze kuvuga ko ari umugabo uturuka. None wari ugiye iyo mugabo wowe none ni imbwa mvuze hano ngaho uri kureba hano ni iyihe? Ni iyihe mbwa mvuze hano uri kureba hano? Ariko ubundi reka nkubaze ikibazo kimwe. Gira amagufa angahe mu cyangwa rimwe ryaratoroka? Muri byo sinigeze mbyigira. Sawa. Watsindiye toroko. Ariko nari ndi umuhanga ngiye mu gutsinda. Watsindiye oya. Watsindiye kaminuza oya. Watsindiye toroko mwe baguha garidiyeri. Ngo iyo ngiyo niyo wizemo yari kaminuza. Sawa, Tony nigire ruguru hano nanjye gushaka ivumbi rw'aba cyangwa nuko ngaruka amafaranga bahishe. Icyambere zumba zandi ibyo naribi urasanga nahishije ibyo wahashe. Icyo kigogi ndakubwiye ngo icyambere uko utarambwira ahantu ibyo numbaze ngo ibyo ndabikura. Icyambere nuko n'amafaranga wahishe. Kandi njya muzaga pisisi nyansubiramo kabiri. Claude ugura inyama. Inyama ariko siza abantu. None se nimba agura inyama niwo zigura. Ngo ndi icyamamare ngo sasa ngo ibiki. Nimba agura inyama ubwo ibyo ni ibye nawe ibyo ni ibyawe. None se muhuje akazi. None se kandi nakubwiye ko ari njyewe. Njye Claude ugura inyama ubu nawe uzishaka twagenda. Ubaye saso ubaye Claude ugura inyama si ubwo ugira amazina nk'ay'ishoka. Ariko se nawe wikwijijisha sibyo? Kubona uriya mugabo wawe aciritse afite izina rimwe ntabwo bivuze ngo nkatwe ibyamamare tugomba kugira izina rimwe. Nakubwiye ngo n'ubu niba ushaka inkoko yose twagenda nayo. Urumva? Kuko uriya King James ni njye yavugaga nta wundi. Ugura inyama? Wowe uri umuntu ukureba uku nguku uri umuntu wangurira inkoko yose? Wambaye ibipira byacitse ugasebya umugabo wanjye. Umugabo wanjye si undi amwaye. Icyo yankorera cyose namushatse mukunda nta mpamvu n'imwe rero yo kuntanya n'umugabo wanjye. Ariko se kurinda unsebya ngo nambaye ibipira byacitse ubu uru rubogobogo uriya mugabo wawe ararufite. Uyu mupira w'umweru uriya mugabo wawe ararufite usibe guhora mu ngofero n'iki cy'ubundi twabivuyemo si twabivuyemo. Ibyo kuba nambaye agacitseho byo nose ubu ni ubwa mbere ubonye umuntu wambaye ibicitse. Si ubundi ayo magambo yawe maze no kuyahaga mbwira ikintu gitumye mpagarika aha ngaha. Njye nigenderaga mbwira nigendere. Nagiraga ngo ukundane nyine. Ye? None se gukundana nawe hari Reka njye sindi nk'aba bagore wumva ngo barashorereka. Njye nkunda umugabo wanjye wenyine wose uvuze iki mbere. None se ukunda umugabo wawe njye ndi iki ndi imbwa ntabwo ndi umugabo. Kuba uri umugabo ntabwo bindeba kandi abagabo bose bambara amapantaro siko bose bari abagabo. None se baba ari? Kankubaze sibyo? Ariko ubundi usibye kwizirika kwa kariya kagabo umuntu utagira ngo akugure n'ikiro cy'iyo nyama ikirye. Undi uriya ni umugabo Ariko wa mugabo ubona ko mbona nkaho washuka umuntu ura. Ntabwo ari ukugushuka rwose nagushuka. Niba nkubwira ati tugende ngure inyama. Wasanga umugabo wanjye muziranye akaba ari uwo mushuka. Gute se mushuka gute kandi? Njye sinamushuka sibyo? Ariko mbimenye. Kandi ni inshuti yanjye ariko nyine bitari byakure ariko ntabwo namushuka. Namushuka gute? Sawa nditonda abantu bose bazi ko nitonda ariko uwo musaha kwaka umuriro wabibona nawe. Niba witonda nibyo nshaka. Inkora. None se uranjye nkunda abantu bitonda none se ko witonda ukabura ukuntu turi kuritonda. Kwitonda se bigaragara ku maso, kwitonda bigize. Oya, reka katagira icyo kakugezaho, katagira icyo kumpange ejo bundi urumva neza. Atansiyo kongera kumvugira umugabo. Nyumva nyine nkubwiye, ase waretse ibibi barabivuga sibyo? None se barabivuga nyine. Ibibi biri. None se ubu akumarira. Biri he? Kerekana imba ari ibibi ndi kubona imbere. Ubu ukenyeye irondo ni ubu uri nk'uwanjye. Wowe ni iki kari irondo? Wasanga umugore utazi no kumugurira. Urabona itaracyuye, urabona itaracyuye. Ubu ukenyeye irondo ubu uri uwanjye urumva. Imisatsi ni ukugenda bakagira iki? Ukayikubita ku. Izi rondo ni ugukenyera bya bitenge bya 40 urabizi. Ubu ni njye nibyo najya gukora. Izi nkweto ni ukugura ya yindi urumva. Iyo uragenda muri bakavuga ati dore umugore wa minisitiri urumva neza. Cyangwa ibyo se bitanga amahoro. Nayo wayabona none se hari ikibuze mu rugo wanjye nayo wayabona. Nimba uri n'umusore nimba uri n'umugabo ibyo si binde. Bisa nkaho umugore wawe azaba ingegera pe. Ngegera gute se? Umuntu wirarira nka gutya ngenda mureba nkamenya. Ntabwo ari ukwiyemera ariko mfite ibintu. Ese ubundi urambwira ngo nambaye rondoni nambaye ngo ibikweto bigize iki akazi nkora kanyemera kwambara uko nshaka. Kwambara uko ushaka si rero njye nabyo kwirirwa witaba amaguru. Ibyo byaba bihagarikiye aho ngaho. Uri umugore ubusura yandi umukobwa nangwa ubugore buba bwanditse ku gahanga. Yose sinkubona. Watuje tukumvikana. Nuza se urankoraho ubundi uranshira. Urankoraho amavuta ungurira uri no kunyanduza. Urabona ndi umugabo usebetse ku buryo kubikora hari ikibazo. Ibyo bipira byacitse rero nibyo uri kundatira. Byacitse se ariko ubukangurambaga sibyo? Iki gihe urabizi mu gihe cy'izuba. Ubu nambara ya myenda ifutse hose idacitseho na gato bakayaga. Okay, amagambo yawe ndumva nyahaza mu matwi yanjye. Ngihe ikintu mpagarikiye ngaha nikomereze nigende. Nshaka ko dukundana. Njye nawe kari akagabo ukagasiba mu mutwe wawe. Urumva njye ni ugusirimura nkakugira umusirimu uno ukaze. Urumva neza? Urawagira umuntu umusirimu rero. Ahubwo se. Ese iki ni ikivuze ko rero nakwita. Urumva neza? Intoki zawe ziranduye ntiwongeye no kunkora. Ubu ziranduye intoki zirwa zibara amafaranga zandujwe n'iki? Amafaranga nyine. Wagira ngo zirigwa mu byatengwanga amafaranga. Arega nanone uri umugabo umukire utazakora. Urabara ingegera. Urumva neza? We niba uri umukire ntabwo bivuze ngo wirirwe ujyana. Urumva? Gukora se bivuze kuzana amabavu mu ntoki. Nose amabavu nyine ni ikigaragaza ko nagukorera ukaba umusirimu. Bivuze amabavu agaragaza umuntu w'umuhinzi nangwa uri kujya kwa simu mu gitari. Ari kuki? Ngo ntongere kunkora. Ukoraho. Bivuze ngo ureme. Wowe ni ukuvuga ngo reka ngukoreho. Nubu uremera wemere ntubyanga ujyanze. Ndambwiye ikintu agakira. Ariko ikintu mubwiye nta mugabo. Urumva? Umugabo utazagira ngo kanjye kumugurira ako kanyama nawe akarye ahorera ibijumba nose ni umugabo ayo kamubaza sibyo? Wowe emera jewe twikundanire urebe ndakwanze. Ndakundana ko mfite amabuno gaceza ariko sha nanjye rero agasuzuguro nzajya nsuzugurwa mu rugo nsuzugurwe mu muhanda. Ariko urabeshyera ubwenge. Saso. Mata. Umeze ute? Hanyuma se ibigori ubikubaga. Akagabo k'imbwa. Umugabo ufite ubwanwa ntabwo ukwiye kubimba. Noneho kuba utabufite nibyo bituma ugira ubugoryi bungana kuri. Ninde muntu wakwisi? Ninde muntu wakwisi? Uzi ko nkubonye utari inshuti koko. Ariko subizi na ya nama nakugira. Ndubizi. Ubu ngewe ndi umugabo w'imbwa ku buryo. Wowe ushobora kuba unshuka ahubwo ngo ngende nkubite umugore wanjye ari weho mbwa ahubwo mu rugo. Si wasanze ko nawukoreye umuti? Wowe muti. Nese uranagara umugore wanjye wari uri kuvugisha. Wowe tushaka kundongorera umugore ngo bikumarire. Uwawe ntabwo umusize mu rugo. Wambwiye ko mu rugo wawe uvuga ari kijyana umugore wanyu umushaka yiye. Ariko rero mbakubwira sibyo? Yewe ni watubonye yewe no kuvuga ngo umuntu twari duhagararanye urumva yewe hari ikiraka cy'ibigori nagira ngo urumva ajye kumbagarira ibigori. Ntabwo ari umugore wanyu mwari muri kumwe. Nabarebaga ibyo wavugaga byose ngo rekorode ugura inyama. Ariko waturebaga ibyo twavugaga byose ntabwo wabyumva. Hanyuma se ndi kukubwira ko wavuze ngo uramugurira inyama ntabizi. Nubwo hafi mwana. Saso rero uri inshuti y'imbwa tubyumvikane. Nje nta nubwo tuzongera no guhurira mu kabari ngo nsangire nawe. Ubu birarangiye. None se wasanze ya nama nakugiriye atari? Niyo se wewe urayikora? Mukanya mpagaze hari uravuga ngo nubundi wamenyereye kuba inganzwa ngo none ngo ngere nama. Umva mubwire rero mwana sibyo ibi nta kintu byatugeze. Oya wamenyereye kuba inganzwa ahubwo ushaka kubera ubuganzwa ngo ubukurize ku mugore wanjye. Urabona nabi. Ese ushaka kubera umugabo ku mugore wanjye? Ntabwo naguca inyuma mwana. Kandi ubikoze nari rero Matayo sibyo? Wowe gabanya umujinya. Sibyo icyambere si umumfatiyeho. Urumva? Ariko ngufasha uri kumukoraho. Wamfashe se arihe munyereka ari he? Nese ntago agiye mureba se? Cyangwa ukeka ko kuba ntaje ngo mpabasange muri kumwe ari byo biri gutuma uvuga gutya? Akazoza kwanjye. Tugende tukanywe birangira ibyo tubirangize nk'abantu b'abagabo. Ubwo rero ushaka kongorera icupa ngo nyibagize ko hari uri kunteretera umugore. Umugore se ariko simba mubwire mwana sibyo? Wowe birandi bikurakaze wumve ko ari ibintu bisanzwe biri aho. Nose biriya byakurakaza ubundi. Reka tuvugishe ukuri. Urumva wenda turi inshuti. Niba mu rugo rwawe uvuga rimwe bakumva ukaba wari uri kuvuga ngo umenyereye kuba inganzwa. Niba iki wavugaga ko nakumva? Yewe mva mubwire twebwe tugende. Tujye kunywa iryo cupa. None se ubwo ibyo nkubajije nibyo uri kunsubiza cyangwa uri kujyana ku icupa? Nta bagabo baganira. Yesu uzi mvuye we namvuye kuri. Se kuri mwa tunongeze narinywa tugende yirongeze nta mugabo umwe. Ubwo urambwira kuri ibyo by'ubuganzwe wavugaga ndi kumva ari. Nibyo turaganiraho nta n'ibindi kuko arega ngufashe uri kubwira umugore wanjye ngo uri umugabo ngo uri umukire ngo ngiye ngo ndimbwe. Wowe se kandi ariko wavugaga ugiye gusoza usoza uvuga ngo n'ubundi wamenyereye kuba inganzo tugende urigure tubiganirireho. Niba biza ngo tubyihorere ibyo turabitaruka tuganire ibindi tubyihorere dushwane nawe tureke kubivuga ubwo birahita bigaragara neza ko uncuka. Rero nawe usige ntabwo wakwiye gufuhira umugore wawe gutyo. Umugore wanjye nkureke umurongoro uko wishakiye. Urongore se wamfashe murongore? Wari uri kumufata se ku kibuno ntareba agakwiyaka dore ko umugore wanjye aregarana akazi. Kajya umuriro wa nyana y'imbwa we nta n'isoni.